Ikintu yabanjije gukora, yarabanjije arashima, ashima Imana. Haleluya. Aravuga ngo: "Uwiteka Mana, ngo ndabizi neza ko ari wowe ujya wimura abami, warangiza ukimika abandi." Haleluya. Ngo ndabizi ko abanyabwenge ujya ubasimbuza abandi. Imana ishimwe. Imana tugiye kwinginga ni Imana yimura abami ikimika abandi. Urumva ni Imana ikomeye. Imana tugiye Basuhuje mwebwe mukomeje gukurikirana Mukakarangwa TV. Ikaze, tugarutse imbere yanyu kugira ngo tubagezeho ijambo ry'Imana, kandi mukomeza kurikurikirana kugira ngo rigire ikintu ribamarira. Uyu munsi rero turagarutse kubagezaho ijambo ry'Imana, muze kurikurikirana. Tubafite Evangeliste Devota, niwe uraza kubagezaho ijambo ry'Imana, kandi mbibutsa ko mugomba gukora subscribe, share ndetse na comment kugira ngo ibikorwa byacu bibashe kwaguka. Murakoze cyane, reka tumwakire. Yesu nashimwe, amahoro y'Imana nabane namwe. Turabashuhuje abadukurikiye, abakurikiye Mukakarangwa TV. Tunejejwe n'Imana ko twongeye guhura ngo tuganire ijambo ry'Imana. Reka dutangire dusenga Imana. Aho uherereye hose uzube hafi twumve, waba uri hafi, waba uri kure, dufite ijambo rihumuriza abantu, dufite ijambo Imana yaduhaye, dufite ijambo ryiza ryo gufasha abantu. Reka dutangire dusenga Imana kugira ngo babashe kutwumva aho uherereye hose. Turagushimiye Uwiteka, uri Imana y'amahoro, uri ibyiringiro by'abakwizera. Mana wabanye natwe iminsi yose twabayeho, n'isigaye tuzi ko uzakomeza kubana natwe. Tugushimiye uburinzi bwawe bukomeye, tugushimiye ko waturinze uriya mwaka ukarangira amahoro. Harimo ibikomeye ariko wabanye na buri umwe, n'uyu mwaka tukaba twizeye ko tuwutangiye amahoro. Izina ryawe nirihimbazwe. Dusengeye ijambo ryawe tugiye kumva kugira ngo ryururuke, ribashe gufasha buri muntu wese udukurikiye aho aherereye hose, afashwe n'Umwuka Wera, natwe dukomeze gufashwa nawe. Urakoze, urakarama, mu izina rya Yesu wabambwe rimwe gusa, amen. Tugeze ku ndunduro y'umusozo wa byose, Umwami Yesu araje ngo ageze ku irembo. Tugeze ku ndunduro y'umusozo wa byose, Umwami Yesu araje ngo ageze ku irembo. Ubutumwa bwaravuzwe ngo Yesu azagaruka, n'iki gisigaye ngo Yesu agaruke? Tugeze ku ndunduro y'umusozo wa byose. Ubutumwa bwaravuzwe ngo Yesu azagaruka, n'iki gisigaye ngo Yesu agaruke? Tugeze ku ndunduro y'umusozo wa byose, tugeze ku ndunduro y'umusozo wa byose, tugeze ku ndunduro y'umusozo wa byose, tugeze ku ndunduro y'umusozo. Haleluya, Imana ishimwe kandi Imana ihabwe icyubahiro. Umuririmbyi wuzuye Umwuka Wera arangije aravuga ngo tugeze ku ndunduro ya byose. Haleluya. Aravuga ngo ubutumwa bwaravuzwe ngo Yesu azagaruka, abantu barababwirije, abantu bababwiye kuza kwa Yesu, ibyo byose ngo byarumviswe. Hanyuma arangije aravuga ngo tugeze ku ndunduro wa byose. Hari byinshi wavuganye n'Imana, ariko nagira ngo nkubwire ngo ugeze ku ndunduro, ko hari ibyo uje gusohoza, hari n'ibyo uje gukora. Yaba warabwiriwe kwihana ukanga, ariko umenye ko hari indunduro iziye buri muntu wese. Niba ari indunduro y'iherezo, niba ari indunduro yo kugira ngo isoze ibyavuganye nawe, niba ari indunduro yo kugira ngo ukizwe neza. Abantu ntabwo bagikizwa neza, bari kubivanga, ariko umuririmbyi aravuze ngo tugeze ku ndunduro ya byose. Imana ihabwe icyubahiro. Aho uherereye hose wumve ko ibyawe ugeze ku ndunduro ya byose, kandi wumve yuko n'ijambo ry'Imana ryabwirijwe kenshi, ariko tukaba turi gusatira ku ndunduro, kandi ko ubutumwa warabwumvishe kenshi, ariko Imana ngiye kuvugana nawe ngo igeze ku ndunduro. Haleluya, Imana ihabwe icyubahiro. Reka dusome ijambo ry'Imana tubashe kumva neza ijambo ry'Imana. Imana ihabwe icyubahiro. Reka dusome muri Daniyeli ibice 2. Imana ishimwe. Umurongo wa 17 haranditse ngo Imana yishirira Daniyeli inzozi z'umwami. Nuko Daniyeli ajya mu nzu ye abibwira bagenzi be Hananiya na Meshayari na Azariya, kugira ngo bingingire Imana yo mu ijuru ibyo bihishwe, ngo ibagirire imbabazi batarimburanwa n'abanyabwenge bandi b'i Babuloni. Nuko ibyo byahishwe bihishurirwa Daniyeli mu nzozi yarose nijoro. Maze Daniyeli yashima Imana yo mu ijuru ati: izina ry'Imana rihore rihimbazwa iteka ryose, kuko ubwenge n'amaboko ari byayo. Niyo inyuranye ibihe n'imyaka, niyo yimura abami ikimika abandi, igaha abanyabwenge ubwenge, n'abazi kwitegereza ikabaha kumenya. Kandi ihishura ibihishwe by'ahategerwa isi n'ibyo mu mwijima, umucyo abana nayo. Ndagushimiye, ndaguhimbaza we Mana y'abasogokuruza, umpaye ubwenge n'ubushobozi, unsobanuriye ibyo twagusabye, kuko utumenyesheje ibyo umwami ashaka. Nuko Daniyeli ajya kwa Ariyoki wari wategetswe n'umwami kurimbura abanyabwenge b'i Babuloni, amubwira ati: nturimbura abanyabwenge b'i Babuloni, ahubwo unshyire umwami musobanurire ibyo ashaka. Amena, haleluya. Dusomye ijambo rikomeye, ariko intego mfite ni intego ivuga ngo Daniyeli na bagenzi be bakomeza kwinginga Imana. Intego iravuga ngo kwinginga Imana. Haleluya. Hari ahantu ushobora kugera ukabona nta muntu uri buhagukure. Hari igihugu ushobora kuba urimo ukabona itegeko ryasohotse ritakwifuza. Hari ibihe ushobora kubamo ukabona nta muntu wabigukuramo. Hari ahantu ugera inshuti zikagenda. Nibuka umunsi umwe nari mfite inshuti nyinshi cyane, hari harimo abo twagiye dusengana bagenda babona Imana. Haleluya. Ariko uwarahiraga indahiro yoroshye yaravugaga ngo niwurira n'igiti nzacyurira. Umwe akavuga ndagukunda ibintu bitandukanye nta cyananya nawe, ariko hari unapfuye twajyana. Ariko umunsi umwe hari ahantu nageze za nshuti zose ndazibura. Haleluya. Imana yajyaga imbwira ngo hari igihe kizagera ubone njye njyenyine. Ndagira ngo nkubwire ngo hari ahantu hagera abari inshuti zawe ukababura, abo wari wishingikirijeho ukababura. Nkunda gusenga nkavuga ngo hari igihe kimwe amaboko y'abantu yaturekuye, ariko ay'Imana agumana natwe. Iryo sengesho narisenze ndi muri icyo gihe. Haleluya. Imana ya Daniyeli, Imana ya Daniyeli yari izi ko Daniyeli atagomba kurimburanwa n'abanyabwenge cyangwa n'abariya banyagano. Hanyuma ngo isanga Daniyeli, ariko Daniyeli kugira ngo abashe kubibona ntabwo byamusanze ari guseka, nta nubwo byamusanze ari gutembera, ahubwo ngo Daniyeli yaravuze ngo nimuze twinginge Imana. Haleluya. Ndagira ngo umfashe twinginge Imana muri iyi minsi, igire ikintu idukorera ku bijyanye n'uko tuyikeneye. Imana ishimwe. Niba ari umurimo w'Imana uri gupfa, mfasha twinginge Imana. Niba ari ibyifuzo ufite byananiranye, reka twinginge Imana. Niba ari icyo yakubwiye kikaba gitinze, reka twinginge Imana. Iyi Mana Daniyeli yarayinginze, ntabwo yigize iranzika, yisi imusubiza. Ndagira ngo uyu mwanya natwe twinginge Imana itwumvire, isubize gusenga kwacu tutiriwe twikebagura, nk'uko Daniyeli yayinginze hanyuma ikamusubiza. Nuko ngo akimara kwinginga Imana araryama, ahita arota za nzozi, ahita azibona zose uko umwami yazibagiwe. Haleluya. Ariko mbere y'uko Daniyeli ajyana ziriya nzozi, mbere y'uko ajya kubwira uwari ushinzwe kubarimbura, hari ikintu yabanjije gukora. Yarabanjije arashima, ashima Imana. Haleluya. Aravuga ngo Uwiteka Mana, ngo ndabizi neza ko ari wowe ujya wimura abami, warangiza ukimika abandi. Haleluya. Ngo ndabizi ko abanyabwenge ujya ubasimbuza abandi. Imana ishimwe. Imana tugiye kwinginga ni Imana yimura abami ikimika abandi. Urumva ni Imana ikomeye. Imana tugiye kwinginga ni Imana itabara byayobeye abanyabwenge nayo ikaza igakora. Ni Imana iza ntibiyoberwe, ahubwo ni Imana iza ikabimenya. Haleluya. Abantu bajya babiyoberwa, ariko Imana ntabwo ijya ibiyoberwa. Ni Imana ijya ibasha gukura inzira aho zitari, igakuramo inzira, igacisha inzira hahandi wabonaga hafunganye. Ndankunda gusenga nkavuga, ariko Mana ukunda intambara kweri. Nagiye nsoma ukuntu abasogokuruza bacu bagiye bayibona mu ntambara. Yefuta yayibonye ngo hose yamaze gutangatangwa, imisipa ngo bari bahari, Imana se bari bahari, ariko aravuga ngo Uwiteka nunkura aha hantu nkagera iwanjye, ikizasohoka mbere nicyo nzaguha. Haleluya. Imana yacu ikunda kuza mu ntambara. Imana yumvira Yefuta ngo aragenda Abamoni arabatikiza. Haleluya. Ngo arabatikiza arabica, kuko yari amaze kwinginga Imana. Daniyeli nawe aravuga ati sinshobora kurimburanwa n'aba banyabwenge byayobeye, ahubwo reka ninginge Imana, irabasha kumpa icyo umwami akeneye. Imana irangije ibiha Daniyeli. Bivuze ngo iki? Bivuze ngo intego yo kwinginga Imana habamo igisubizo waburiye ku bantu, habamo igisubizo cyari cyagucanze, habamo igisubizo wabonaga ko kitari buboneke. Imana yacu ni Imana yimura abami ikimika abandi, kandi iri hejuru y'abanyabwenge. Niba uri kumwe n'Imana uzakora ibyo utakekaga. Niba uri kumwe n'Imana uzashobora ibyo utari bushobore. Niba uri kumwe n'Imana uzahazwa ubuntu n'Imana. Niba uri kumwe n'Imana tinda yambika abana nawe. Haleluya. Bikomeye, Imana iraza. Hanyuma Daniyeli ngo aravuga ati yewe ntihabeho kurimbura aba bantu, ahubwo nshyira umwami mubwira ibyo ashaka. Haleluya. Umva iyo Mana ya Daniyeli, uyu mwanya iyi Mana ndayiguhaye. Umuririmbyi aravuga ngo tugeze ku ndunduro ya byose. Ndagira ngo iyi Mana ugiye kwinginga uyibwire ngo ibyanjye, ndagira ngo bigireho indunduro, bijye bibone umusozo. Ibyo usenyeye imyaka 10, Imana ibishyireho umusozo. Ibyo usenyeye imyaka 7, Imana ibishyireho umusozo. Waba urwaye, umaze igihe urwaye, waba ufite kanseri, waba ufite uburwayi bw'amayoberane, waba urwaye igifu cyarakurembeje, ndagira ngo uyu mwanya umfashe twinginge Imana, Imana ishyireho iherezo. Haleluya. Nuko ngo Daniel aragenda ajya gusobanurira umwami, abantu bararokoka. Imana ishimwe. Imana ya Daniel iramamara kuko cyari igihe cye cyari kigeze. Mu by'ukuri hashubijwe abantu babiri, hashubijwe abantu batatu, hashubijwe aba banyabwenge bari bagiye kurimburwa, hanyuma Daniel arabarengera Imana ye. Daniel nawe yarasubijwe azamurwa mu ntera, kandi n'uyu mwami yarashubijwe abasha gusobanukirwa ibyo yari yayobewe. Imana ishimwe. Imana yasubije abantu batatu ibice bitatu bitandukanye, ntabwo inaniwe gusubiza ibyawe. Haleluya. Nta nubwo inaniwe gukorana nawe, ahubwo yegere uyinginge, Imana ihabwe icyubahiro. Reka dusoze dusenga. Waba uherereye ahantu hatandukanye, kubwo kwizera gusenga kwawe no kwinginga Imana iguhe icyo wifuza, kandi Imana izigukoreho. Uriya mugore yarabyiganye akora kuri Yesu, Yesu aravuga ninde unkozeho? Ariko abigishwa babwira Yesu ngo ariko urabaza ninde ugukozeho, kubera abantu bari hano urabona ntawagukoraho. Ariko Yesu, haleluya, aravuga ngo hari unkozeho. Sigana winginga Imana, hari icyo urabona. Gusenga kwawe kuragera ku Mana, Imana igira icyo ikora. Haleluya. Ni Imana nziza, ni Imana itanga, ni Imana itabeshya, ni Imana igumana n'abantu, ni Imana irinda ijambo yavuze, ni Imana icisha isezerano mu bikomeye ariko rikakugeraho, ni Imana ishakira inzira. Reka dusenge ufashwe n'iri jambo ry'Imana, kandi iri sengesho ngiye gusenga rikugereho mu izina rya Yesu, amen. Urakoze Kristo, uri Imana y'amahoro, uri ibyiringiro by'abakwizera, watubereye Imana, warakoze kuko wahagararanye natwe utindana natwe. Iyi saha wagiriye neza, urengera Daniyeli na bagenzi be, barakwinginga urabumva, kuko hari habaye itegeko ryo kubarimbura, kuko umwami yabonaga nta kintu bamaze. Mu gihe umuntu abona abana nta kintu amaze, ntacyo amaze. Mu gihe Imana yari ibonye yuko Daniyeli yayinginze na bagenzi be, ibasha kubereka ibyo umwami yibagiye, bararokoka. Ariko Daniyeli aravuga ngo menye ko ari we wimika abami ndetse ukanabakuraho. Ndasenze ngo umuntu wese udukurikiye umuhereze igisubizo cy'ibyifuzo afite, aho aherereye hose akubone. Nimba arwaye nakire mu izina rya Yesu, nimba ananiwe numurengere, nimba afite ibyifuzo bya buri gisubizo nukimuhe. Idestoti fadokelebo stoni maidohaibe hetu shantrelebo faidokedo destiny fo loteketo tabini fo minigrodify mando. Ururuka uzubane n'umuntu wese uko agukeneye, kandi woroheje n'ukomeye aragukeneye. Buri wese mu mwanya we nakubone. Nukize indwara zose, abantu babuze igisubizo ukibahe, kandi n'abagushaka gukizwa ubahe agakiza. Hari abantu byananiye bavamo bagasubiramo, akanywa inzoga none ejo agasubirayo, ejo bundi akayireka, uwo nawe wamuha indunduro yo gukizwa. Hari abantu bakijijwe barabyibagirwa, abo wabakangura. Mwami ganza, dusenze twizeye ko ubikoze kandi kubyumvise mu izina rya Yesu Kristo, abambwe rimwe gusa, amen.